make subscribe ukora subscribe utarakora subscribe kugira tujye tubasha kubana mu biganiro bigiye bitandukanye ndetse kandi nawe wayikoze reka mubwire ngo Imana ikumere imigisha itagabanyije ahangandi rero ndi mu karere ka Ngoma tukaba tugeze ku rugo rw'umubyeyi witwa Mama Kasikiri muramuzi mu mafilme agiye atandukanye muri content zigiye zitandukanye rero nkaba navuze ati reka mugereho reka nganire nawe reka ngeriwe mu rugo menye ubuzima bayimo muri iyi minsi ndagira ngo cameraman ahita atunga yo kamera urugo rwe n'urunguru niho tugeze rero ndagira ngo nze kugendana na cameraman neza kugira ngo tubashe kumenya buri kantu ku kandi nizere ko kandi turaza kugirana ku musozo w'iki kiganiro ngiye kukugezaho muri aka kanya mwibutsa yuko ndi mu karere ka Ngoma ya ahangaha rero bakamere mwana ndabona banzu bakamere gatoya ndabona ari umujama barimo kuvugana hariya rero niho tugiye guhita tujya kugira ngo noneho tuganire nawe sinzi ko ari buze ariko kutwemerera ariko uko biragenda kose turi buze kuganira nawe ahangangeze rero niwe ndagira ngo cameraman atunge iyo kamera kandi urabona ko ntazi uko bimeze ukubye mani ndi kwisiga wewe nimukajya mufatira ho free wewe niba njye nafashe umwanya wo kujya muri protocol ese neza oya yari ni muri silansiye niyo mpamvu ntakumvaga love you ok turasubira Sinzi rero niba ndi bugwise gonduka rikoresha ukarijera urangiye mu buzima bwanjye ngendera kuri gahunda iyo rero nyikenga hundi bose mubwira afite amahanga ibyo biganiro byo sinzi nibyo ugiye kubaza sinzi ngo biragenda ibite sinzi urashaka iki rwose pe niba uzi ko isogonda rimwe ndi buguhuri buryo ubahiriza jya mubwira tugende dukora ibyo biganiro byawe bimwe mu byo turi buganire harimo na n'ibigufitiye inyungu n'umukinnyi wa filime cyangwa se Okay, come on, make a fresh start.
kwa mama Gasikiri nago byari byoroshye ko atwemera ko tuganira ariko amaze kutwemerera tugiye kureba ahantu twicara kugira ngo tubashe kuganira nawe. Turashyari No One TV, make subscribe kugira tujye tubashe kubana mu biganiro bikurikiranye. Ndi MC Seth Nkubisanzwe. Yes, reka nanone nkubwire yuko ibintu bimaze kugenda neza kandi bimaze kugenda amahoro, amaze kutwemera yuko tuganira ariko uratugoye uko warudukubise. None se ubundi ha imbuto y'umugisha harya ngiva ku giti cy'umuruho ajya ninde wabiririmbye ibyo ntabwo nshinzwe kubimenya wepfa waretse kunera ibikuta tukaganira buriya ibintu bigoye ibintu nako bizaba byiza buriya bigora kubibona niyo mpamvu bisaba kugira ngo ukore cyane kugira ngo ugere ku kintu cyiza gishimishije. Ubu hari ibintu byateye iyo abantu bari gukora cyane bagatera imbere baravuga ngo bagiye kuzima, ariko nabuze umuntu wagiye kuzima nyirizina ngambwira aho ikuzima hari aho bakura amafaranga. My God, ngende nyafate nyayore nyazane nze nyikoreye no ku mutwe ikuzima umenye ko abayo wajyayo njewe mbwira none nasura uko ndara ntagezeyo. Ubimenye wajya urarugiye kuyafa. Oya biriya nirengeza abantu baba bivugishwa nuko baba bazi ko amafaranga batari buhite bayabona. Buriya amafaranga abantu bose bazaho bayacukura barara bagezeyo. Bivuze ngo ikijyanye n'ahantu hari ifaranga hose ushobora kwerekezayo. Ikijyanye n'ahantu hari ifaranga ariko nge nakoze. Nakoze cyane. Nese kuzimo waruvuze wahita ujya wabugiye gukora iki? Ntaba ngiye kuzana aya mafaranga ngenda kubwiye ngo iyo umuntu akoze cyane baravuga ngo yagiye kuzimo. Waba wifitiye amamodoka atanu, waba cyangwa arenga, wifitiye inzu nyinshi cyangwa waba wiryamira neza cyangwa usa neza nk'uku nguku, abantu bagatangira bakavuga ngo buriya ngo mama Gasikiri ngo ari gusa neza, ngo buriya ngo wasanga, ngo buriya ngo afite ngo ibintu ngo furani ngo ahantu ngo gutya. Amashyari n'amatiku. Gye byo ngibyo ndabyiyama cyane. Batuvane ha amashyari n'amatiku. Yasinjya nkunda umuntu unzana itiku. Uziko nawe niba uziko wanzanye itiku hanga ugende ibyo bimikoro byawe byigize hirya. Natiku nge natiku no kwiganira. Oya ntawe nyankunda n'abantu banzana ha amatiku. Nese kuki uhise uvuga ngo ikuzimu ngo zinga he ngo ashaka ngo ahita ngo njyango kwiyazana Siko gye ashaka kuma ikiganiro ubonona. Warabizi nabyo. Oya reka twikomereze hanyuma mama Gasiki bimeze bite abantu bakuzi wenda nk'umukinnyi wa sinema cyangwa se mu content atandukanye noneho imishinga y'akazi ihagaze gute ubu ngubu ese Gasikiri mu mafilime nda murimo gusohora cyangwa mu byo murimo gukora iyo atagaragaramo mu bihe by'abana by'ishuri nago abafana cyangwa se ababakurikirana harimo ikigabanuka ariko niba ugiye kumbaza uvuga ngo ikibazo cya mbere kiravuga ngo muri iyi minsi muri gukora gute ese Gasikiri yere kuri icyo ahubwo nese ninjye gukomeza kukubariza ibibazo nkana yere kuri icyo ngicyo rero muri iyi minsi mu mafilime murimo gusohora byifashe bite Gasikiri adahari nicyo ushaka kumenya yego okay uziko ikiruhuka kenshi kirekire kigira amezi atatu niba ntibeshye ikiruhuko kigufi kigira ibyumweru bibiri noneho muri iyo minsi ntabwo Gasikiri abaje kwicara ngo arye umuceri n'amafiriti cyangwa se azinduka arya imigati arenzaho inshyushyu gusa ibyo bintu arabikora ariko akagerekaho no gukora bimwe nakubwiye niba tuvuze ngo buri munsi turakora ama video atanu cyangwa ne ayo ma video tuba turi bwa uploadinga mwimwe izindi enye zikabikwa ugakora stock nkakora stock izo rero zigiye zibikwa nicyo cyagihe muri bibiri abavuga ngo mwivomerera amazi mbese azabafasha mu gihe muzaba mwugarijwe ubwo sinzi wenda ababazi ibintu bya bibiri nibo bahita bamenya ibyo baba bashatse kuvuga natwe rero turasitoka mu gihe Gasikiri adahari tugahama dushyiraho video Gasikiri agaragara nk'aho yakinnye uwo munsi kandi yibereye kuri Fotec Kanombe ariho yibereye bakagira ngo yaje gukina. Ikibazo cya kabiri wenda twakubazaho hano mu karere ka Ngoma abakinnyi benshi ba sinema baba bari i Kigali nkawe rero ni nk'izihe mbogamizi uhura nazo gukorera wenda mu karere katari muri Kigali umva kandi ryatikunzanyeho none se ushinzwe no kumenya aho nkunda kurara cyangwa kwirirwa cyangwa kuba icyo si cyo mubajije mu mbogamizi kuvuga ngo ejo ndi hari umuntu wifasha araza nzana hitiye kwanza na umuntu se ngo mama Gasikiri ngo kubera iki ngo abazitari bose ngo babe Kigali ngo yo ngukaba nguri ngo muri iki cyaro ngo vrema ngo ndebera n'ahantu uri ngo mana yanjye we arifata ari takagura yikubita hasi aho yose nkubwo baye kikweri nese kuba ngiyewe ndahanga mu karere ka Ngoma ndaha mu cyaro kwanza si no mu cyaro
Ngoma ntago ari icyaromani n'umugi Ngoma hafite hoteli Ngoma hafite macumbi meza umuntu wese uje muri Ngoma nge namurangira hantu abari burare ngo ngo kubera iki ngo abandi babi Kigali n'ese Kigali none se kuki hari ababa muri Amerika n'abona ababa muri Amerika bazaze bavuga ngo babi Kigali no mu cyaro nge n'uburenganzira bwanjye kuba ndi umustari ngabamba mu cyaro ntago ibyo ngibyo bikureba n'andi binareba ikibazo cya gatatu n'ugwenda utarimo kugira ukuntu bidusobanura neza mu bakinnyi ba sinema kari nk'ukuntu umuntu aba shininga cyangwa asa neza nk'uko ngo urabona ko uri umuntu usobanutse noneho abantu bakifuza wa muntu se cyangwa kumutereta ibyo nago bijya bibaho cyangwa muri comment ati mama gaseke wa maka nimero si wacu turaroga mane wacu ntago turoga yamamvu rero ubu kandi ijisho buri muntu wese afite uko areba umuntu akamukunda nawe rero umutima wawe ni uvuga uti ngo wiraka tuba dukomezanye cyangwa si ndumva muri ntari muri mudu yo gukunda ariko ndumva ntararengerana ku buryo umuntu atambwira ati ndagukunda dore ko hari nabantu bajya banabinyandikira akambwira ati turanagufana n'uburyo waktinga ibintu byawe tubona ari fresh ndumva gusa abantu benshi mukunda kujya kuri gaju comedy mukore subscribe like share na comment mwongera musimbukira harya ngo hehe hari subscribe na like na comment oya ikinyamakuru cyawe ni kiye kuti N1 TV N1 TV ubwo ababasha kubyandika muza kuza kubireba baraza kuza ka e na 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 o ukandika o na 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 e ngo ni N1 TV musimbukiraho murebe ubundi nababwira iki mukomeze muri ku ntuma magasikire acting itehaye umva haragurumana pe ariko turatwika tuzamuka uko kumanuka twarangira ko na biri guteza ibibazo tuzamuka tugera no muri Amerika mu nce zitandukanye mu bihugu byo hanze no tumenye ukuntu bakora n'ukuntu babayeho ariko harakano bari mwenge iwanyu nago baroga uhita uvuga yuko uri muri utari muri mudu yo gukunda mwene se uzaguma utyo uzaguma wenyine na ubwo se we na mubiri wambaye ariko se kuguma nge ubize ute se niba ndi genyine ubwo kano niko nashaka kumenya ngira mu munzu yange ngo umenye ngo mbana nande ndarana nande nsangira nande sokana nande no urashaka kubimenya se ariko turi kuganira oya nawe uza kuza ujye kuri N1 TV maze uraza guhita ubibona nange ndakurangiye uze kuhasimbukira uhaje yes nkuko yaramaze kwibabwira murajya kuri Gaju Comedy mukore subscribe mujye no kuri N1 TV noneho rero hari ukuntu umuntu aba afite wenda nka shene cyangwa se YouTube channel nkuko nyine ufite Gaju Comedy ariko noneho hakabamo ibintu bigiye bitandukanye mu bakinnyi abakinnyi bamwe na bamwe hakagira abagenda tugenda tubabona mu bintu bigiye bitandukanye ukumva ngo runaka yavuye muri filime ari umukinnyi wakurikiranwaga wowe n'abakinnyi mujya mugirana ikibazo ngo babe bagenda abandi bagaruke haza abandi gusa jyewe nta bakinnyi njya mvana ahandi abantu benshi nkoresha n'abantu ntunze mu rugo wanjye icya mbere n'iryo ubwanjye ikindi n'abana banjye ikindi n'abakozi banjye ubwo rero abo bazagenda umukozi yashatse kujya gusura iwabo muha ikiruhuko akagenda akajya kubasura hakongera akagaruka ndumva kuri Gaju Comedy abantu mukunda kubona bahoraho wenda bamubonye bashya baje n'abandi bakozi bashya mba nangaje mu rugo ndikorera mbese muri make wabonye iriya nkuru y'umumama batereje inzoka hariya ihuye mu majyepfo nayirebyeho gake kuko ngiye mu buzima bwanjye ntinya inzoka pe mana yanjye n'inzu irimo mva ntabwo naharara mpita niruka inzoka y'imbeba musire hari ibintu ngiye mu buzima nayo nkunda niruka njye nawe njye ubona hobe mpita ngira ubwoba shashura umeza mbabarira umva ibyo bintu tongera no kubivuga nicyo kintu twari twavuzeho dukomeza tuvuga ngo ikuzimu hari abavuga ko habaho ngo nago habaho n'amarozi ubu noneho ushobora kwemera nubwo bavuze ko ikuzimu hatabaho kandi twarabonye uriya mama batereje inzoka agapfa hakaza umukonikoni cyangwa se niba ari umupfumu akerekana uwamwishe kandi akavuga ko nawe ari buhita apfa ntago wemera ko amarozi abaho ibyo by'amarozi kubera ko urumva
ati nta urandoga ntabwo rero najya kubeshya wenda ngo njye ukwiyemeza ngo mvuge ngamaro singabaho buri umuntu wese avuga ishyamba bitewe n'icyo yahuriyemo naryo gusa ariko ntabwo mbabwiye ngo bandoge mumbabarire niba hari abantu baroga njyewe nditinyira mutandoga kuko giye byo ntabwo najya kubashinja ngo muraroga njye narabibona oya kandi nanone gusa hari abantu bajya biturwa ibyo bakoze hari abantu bashobora guhemukira bitewe wenda gusenya numva ngo hari abantu ngo bambuka ngo bakajya hanze abandi mubenya ngo babakubitishije nge nkoba ngo bagize ibi sundi wowe bari ndiye bayigukubitisha kubera iki wakoze ibikwiye gukora cyangwa ukareka guhemuka umuntu agiye atekereza kuguhemukira bitewe nuko utamuhemukiye ariko hano muri ngoma ni nk'ari muri kibungo binavugwa yuko abantu bagendera ku dutaro haba n'amarozi menshi inaha abantu babo bakunda kuvuga ati buri habwo aturuka hariya akorana n'amarozi urumva mfite amatsiko yo kuza kurara inaha bavuga yuko ngo saa tanu ngo ujya kubona ukabona ngo akataro karagurutse ngo imyotsi ntibiki none uri kumbeshya ngo bazabona na drone ngo bavuge ko ari agataro kandi hano ariho mwimerera ikibungo w'abarozi gusa wenda ntabyara ngo de nanjye hari umuntu ejo bundi nyine wambwiye usibye ko ngiye nshaka kuzajya kubyirebera niyo mpamvu ugendeye nakwimye amakuru kubera ko ngiye ntabwo ndayageraho neza ndashaka kuzabanza nkajya kubyirebera ubundi nkajya ntanga inkuru ngewe nzi nagezeho umuntu bavuze ko aguruka ni umuntu bita mukasa mukasa buranga araguruka mukasa ngo arebaho noneho mukasa hari igihe ikintu babwiye ngo atangaga imiti imenya ngo yabo ngo babuze amavangingo ngo imiti y'imbyaro ngo imikoshi ngo ibintu byinshi najya kubona mbona abantu b'abasirimu baraje baparika amamodoka ngo bati mama gasikiri turangire kwa mukasa nagiye ntabwo ndagerayo pe kwa mukasa ariko ndashaka kuzajyayo bambwiye bati se ugira nimero ye ngiye nimero ya mukasa ndayigira ariko mukasa urumva ngiye ntabwo ndaganira nawe nanjye ni umuntu nayatse nyimwaka ndi kuvuga n'isaha n'umunota nshobora gusimbuka nkajya kureba koko mukasa aguruka ye niyo mpamvu iyo nimero ngiye nayitunze uyishaka nawe nayiguha ahubwo turaza kubipanga noneho muri iyi minsi kuko ndi gukorera muri aka karere noneho tuzajye kumusura narasubira i Kigali turebe ibyo bintu bye koko kuko numva nanjye bavuga ko avura ngo ibintu byinshi bigiye bitandukanye yewe ngo ni n'umupfumu karande mbese wabigize umwuga ngewe rero ariko kubera ko nitinyira ubwo ngubwo uzabanza wabanza ngende winjire wenyine bakugurukane ngewe nzasigara ume nimero cyangwa muhamagare twumve kwanza tumusaba appointment yuko twazajya kumusura ugende muhamagara atanambona wowe muhamagara ushyireho parireri umume tuvugane atananzi kweri muhamagare ko nakoresha tigo ye ndebe kwicamo ku bintu bya tigo mana tigo rero ibintu ari giye amaneto akabura hano naha hani wacu mu cyaro hari giye amaneto akagenda akaba makeya ariko reka turebe wenda ko nimero ye yacamo niramuka iciyemo ngenda ahita nkubwira gusa njye kumureba turebe ibye gusa tigo iramutse idaciyemo njye nahita nkoresha wenda nka MTN ndabona itinze gucamo sinzi ikibazo tigo ifite se reka nongere nyicishemo niyanga ndahita nkoresha wenda MTN ndebe ko wenda byakunda n'abakire bajyayo n'abantu bose bagaparika mu modoka gusa imodoka baziparitse hano iwanjye pe baje kukubwira ngo ubarangire ko umusitari tukaba twumva ko mukasa ngaguruka ntabwo urajye ngenda mbwendira mu buzima ninya abantu baguruka gusa wenda iciyemo hopa rero nishyizemo ko sinzi impamvu iyi telefone itari kugera reka twumve se ko atayifata uno mugabo ashobora kuba anaguruka wa mugani ubu yari ayananiwe yarayagurukanye abantu yarayagurukana abantu agendia imisozi n'imisozi uyu mugabo ni yari ayananiwe ra si ko atitaba reka dutegereze twumve ko wenda yayifata nkeka ko inaha wenda ibyo bihabera ari nko kubera yuko wenda mujya kwegerana na Tanzania nyumvira ongera unyuzemo twiganire ngo ntabwo ubashije kutwita ongera unyuzemo natana twita turaza kugerageza uraza kuma nimero ye ariko mama gasiki icyo navugaga impamvu wenda inaha ariho gakondo y'amarozi cyangwa se ariho mwimerere w'amarozi nuko wenda baturanye na Tanzania alo
muraho neza mukasa wagerageza kuvuga cyane se tukumvikana avuga cyane se ngiye no kumvuga wakana wese ubundi uri kumanagara urengusha ariko kutangiye kunyita kana ubiza utukongana ngiyewe nitwa mama gasikiri ni njyawe ukunda kuba ndi kuri cano bitagaje comedy ariko ndi kumwe n'umunyamakuru wo kuri N1 TV none suri kumpamagara ngiri byacana ngemba ndi mu kazi kanjye ntabwo nkunda abantu banesha umwanya uranyumva neza umva muka umpamagara umbwira mama gasikiringo kuri cano se ngo ibiki byose ni turi kumwe ntabwo mbadi mu byacana kandi mu bibazo by'abarwayi no kwita ku bantu muka mukasa we muka mukasa ndashaka kukubaza umunsi uzaba uhari kugira ngo nze ngusure kuko rwose ndumva nshaka kumenyana nawe ntabwo nkeneye kumenyana nawe kandi ntabwo dukeneye abantu badukura nk'iyi minsi kuko hariho icyorezo gikomeye vuga cyane nkumve mubwire yuko hari umuntu urwaye dushaka kuzajyanayo bari kumubwira kugira ngo twumve ko twemeye umva muka ese kubirakariyemo mukasa we kigabo ko kivuga nabira umva uko bimeze reka nguhereze umuntu muvugane reka nguhereze umuntu ugushaka cyane muvugane muraho bite byawe uri nde nshaka banyita seti hari umuntu dufite urwaye twagira ngo tubabaze umunsi mwamu ari kujya tuzamuzane baturangiye kuri umuganga ko byari byo ariko ntabwo byoroshye nibyo ndi kubwira uwo mwana ngo ntibari gatwikiri ntibarinde ntabwo turi kwakira abantu muri iyi minsi ku gicumbi bitewe n'ikibazo cy'iki cyorezo gihari kandi kimaze gukwirakwira mu turere dutandukanye ngewe ndi umuntu ubasha gufasha abantu benshi batandukanye haba mu Rwanda no ku isi hose nta mpamvu rero urambwira icyo arwaye unyandikire kuri telefone yanjye kuri nomero ngiye kukubwira munyandikireho n'ifoto y'umurwayi bafashe ni muri kibazo cyanyu mwabana muranyumva sha tutanakugezeho n'icyo kibazo cyakemuka mutagezeho icyo kibazo cyakemuka kubera yuko ibintu ntabwo bimeze neza muri iyi minsi uranyumva neza rero mfite imbaraga zanjye mfitende karondozi mfite inkuru itagira amazi mfite jajya mfite imbuke mfite inzoka icyo n'umwe cyose ngewe kiragenda uranyumva neza mfite n'ubushobozi bwo kuza ku irembo ryanjye cyangwa se nkaza ku rutaro cyangwa nkaza mu ngendera hejuru y'inyanja aho uri hose nkagusanga ngendeye mu mazi kuko imbaraga n'ubushobozi ndabifite mwana wanjye uranyumva shaka mwaduha iyo nimero noneho tukaza kubandikira ni 079 uri kuyandika kamera mani 079 86 75 45 8 8 wayanditse neza se yayanditse 079 muyishyiremo muyumve mwabana 079 kuri WhatsApp uri ishembe ryanjye karondozi mbafashe 079 079 yego musubire mu nomero nabahaye numve niba mwakuze 079 86 yego 75 yego 458 458 nizo munyandikire kuri WhatsApp n'umurwayi mumwohereze ifoto ye n'amazina ye noneho mwohereze n'inzoga z'ababyeyi muyo acyo bita umufagiro bite nkaho ryake mwabana mwe muranyumva ndikwagaga rabiya dini kwa dini amahiga bikurwa yanditse muri shingo zwete nk'uko tukubwiye ni bara wanjye sawa murakoze turaguhamagara kajya kwa gato sawa murakoze ngo niba ari ijyajya amajyajya niba ari nibyo nakubwiraga atangiye kuvuga natitiye nibyo nakubwiraga kuko ibintu kuri iyi si ibintu byarahindutse ikigabo gitinyitse we si we ko numva gikanganye ntaranakibona kuvuga kuri telefone utawumva ko ari ibintu bikomeye reka nkubwire uwo munyamakuru we
ndacyabisubiramo tuzajyayo pe kuko ngiye burani ngira n'amatsiko kureba ariko tukigerayo nzitsimba ahantu nihishe gusa nzaba ndi kubajomera mbarebera hariya meze gutyo ubazogerayo iyo nkubitagira amaza gukubitisha Magazine rero reka wenda tureke gukora ikiganiro kirekire kandi nubwo byari bigoranye wakoze kutwakira urakoze kutuganiriza cameraman yarimo ambwira ati kumbe n'uyu mudamu atari buze kutwemerera naye nari nagize ubwo ariko urabona ko tuganiriye kandi bikarangira dusetse twese twishimye nagira ngo mbwire abadukurikirana kuri N1 TV nyarukira kuri gaje comedy ni channel y'uyu mubyeyi twa turimo kuganira ukore subscribe ukurikirane filime ze ukurikirane imikino igitandukanye inyuraho kugira ngo nawe abashe gukomeza kwaguka monera siko byari bimeze murakoze cyane ndumva ibindi byose mwabyumvise mukomeza mukurikirane N1 TV ubundi mutange comment ibitagenda neza mubitubwire nibigenda neza nabyo mubitubwire ariko nzajya gusura mukasa ahubwo reka tuve mu kiganiro tubiganire tutari kuri kamera tworganize n'umunsi twumve ariko nubwo atubwiye uko bidakunda ngo turamwandikira kuri WhatsApp nabwo ngo hari ukuntu ari bubikore reka ahubwo tuve mu kiganiro turebe uko tumwandikira none tugende tumwinjira gake gake twumve ko tuzahurana twagiye ahubwo murakoze cyane ciao reka ngushimire cyane ndi MC Seti nkuko bisanzwe Imana ikumere imigisha itagabanyije